Bro, ndabona ndabona ayo mafaranga nubwo ari makeya byakunaniye kuyamo, nta nubwo yabuze. Nari n'umukene kuri konti yawe, nari n'umukene mu buzima bwawe, ariko wenda Olivier narinzi, Olivier n'inshuti yanjye ashobora kuba atakiri wa wundi nzi, ashobora kuba ari akeneye ku mutima. Kandi gukena ku mutima buriya ni ikibazo. Njyewe ngiye kuyakurikirana amafaranga, ariko ikintu nzakora, kubera ko none se ubusa hari abantu, sinzi ko hari abantu za konsa, inshuti zawe zafi n'inyenda zizi, nzabigira itangazo kabisa mbibwire abantu, kugira ngo tuzagera n'undi muntu ubabaza nk'ukuntu mbabaje. Ntibizagutera ikibazo aho wabyumva hose, haba kuri social media ari yose, yaba radio, yaba Facebook, yaba Instagram, yaba hehe, ahantu hose ugera. Ko ntago njye numva kintu. Ese hari ikintu wenda nagukoshereje ku buryo uri kwishyura amafaranga kuko nakubabaje? Bahurira umbwire. Byari ibintu mba ntumva. Ubwa mbere naguhaye amadorari igihumbi ngo ujye gushakira ibipapuro byo kujya Suwede, urabyibuka? Ari kuri Noheli. Urumva? Waje kumpa amadorari ijana muri Koroforasi, muri lokali, umeze nabwo nk'aho ari imfashanyo, ariko mu yanjugunyiye n'umutima mubi wanandakari wananyanze. Ku buryo byagize ayo mafaranga ndanayareka, kuko nabonaga wenda ayo mafaranga sinzahura na haruna muri kumwe, kubera ko ntushaka ko ngera ahantu uri nzagira gute ndayareka, kugira ngo kuko inshuti zawe nyinshi arizo duhuriraho ndabyihorera. Ano mafaranga y'amafuti y'abantu, kubera ugura ibintu byo kunywa no kurya kanubukwenjiro kuko bro, mbwiza ukuri, ukeneye byibuze, ukennye nta kazi ufite, uri nka Jemba kuriya ameze, uri nkanjye nka Bastien udafite amafaranga, uri nka ariko ni iki kikubuza ko mpa amafaranga yanjye ko ari makeya? Ni iki kikubuza? Si ubukene ngo urayabuze, ni umutima mubisi. Hari ikintu dupfase, nta mugore wawe nigeze ndongora ngo namuterese ngo uranyanze ngo twapfuye iki? Ngaho mbwira ikintu gituma umpemukira kandi nkeneye amafaranga, nukibona kimuga kimbwira. Eba, nta kintu nzongera kuvugisha, ariko mu gihe nta gisubizo uramo, igisubizo uzagiha rubanda tu.